quizzes and continuous assessments with the students. So we're going to take you through that today. And thank you very much, Pascal. And yes, looking forward to a really good training today. Yeah, thank you, Aileen. We also have lodgers. Dufitena lodgers Kabamba niwe ushinzwe ku implementing easy solution muri Rwanda Education Board cloud specialist nawe twagira ngo tumusabe niba twumva aduhe brief overview anatubwire icyo by'umwihariko initiative igamije cyane cyane ku bantu bitabiriye bwa mbere. Rogers, uratwumva? Hello? Yes, Rogers, we can hear you. Okay. Murakoze cyane. Thank you for inviting me. Hi everyone, hi Irene. Ngira ngo hari ndi bukoresha ikinyarwanda yenda nubwo. Irene, can I speak in Kinyarwanda? Yes, yes, it's okay. Okay. Murakoze rero nitwa Kabamba Rogers. Ngo nange ndi umukozi mu ishami ry'ikoranabuhanga mu burezi muri REB. Mbashimiye ku bwitabire bwanyu, mbona abantu 64 barashimishije. So ingingo nyamukuru y'iyi programu ni ukwigisha dukoresha ikoranabuhanga mu burezi bisanzwe. Ngira ngo bino ni ibintu bishyashya abantu benshi batamenyereye, iyitwa Microsoft Teams. So ngira ngo rero nk'uko bari bubereke uburyo muzatangira, icyo REB basaba ni ukugira ngo muzafashe abandi kubyumva akamaro kabyo. Gusa wenda tugira challenges y'ibikoresho by'ikoranabuhanga bamwe na internet, ariko ababishoboye n'ababifite mpamya ko tugenda tubikoresha byagenda bigira akamaro n'abandi bakazagenda babyiga. Ushobora kwigishiriza kuri izi Microsoft Teams cyangwa se n'inama nko kubona twayikoze, ushaka kuyikorera aho uri hatandukanye n'undi. Mushobora gusharinga dokima mukayikora muri ahantu hatandukanye. Muri ubwo buryo rero nk'uko muzagenda muyikoresha izagenda ibafasha muyimenyera muri n'akamaro, ku buryo n'abanyeshuri bayikoresha amasomo bakayigiraho. Urumva nibasobanura bari bufate videwo bayisigeho, ejo umuntu azayisangaho wabaye invited nubwo yaba cyo munsi ariko akaza gukurikira ibyabaye byose. So turabashimira cyane rero, kandi tubasaba kugira ngo mukomeze mubyumve, mwumve n'akamaro n'ibyazafasha Abanyarwanda ejo hazaza cyangwa se bacu muri rusange. Uko dukomeza tubikoresha niko bigenda bigira impact mu buzima bwa buri munsi. Murakoze. Ngira ngo Pascal, you can take back your word and then you continue with the session. Okay, thank you, Rogers. Barakoze cyane Aileen na Rogers. So twebwe tugiye guhita dutangira rero na training right away. Ndatangira nereka abantu babonye account bwa mbere ndetse n'ababonye iz'abanyeshuri babo. Ndaza gutangira mbereka uburyo ababizi barihangana, ariko turabikora ku buryo bwihuse, ni ukugira ngo twese tujye tujya RMM page. Ndatangira mbere ku buryo umuntu ubonye account ye bwa mbere ashobora kwinjira muri izi tools za Office 365 bitamugoye, kandi wenda mbese inzira ihamye yo kunyuramo atari ugushakisha. Nk'uko nabibabwiye rero muri guide nagiye mbereka, ngira ngo ndizera ko mwese mubona screen yanjye, abatayibona baze kutubwira tumenye impamvu batayibona. Bon, nk'uko mubibona utangira ufungura browser yawe, any browser, any type of browser.
ubungu mugende gukoresha yo bita Microsoft Edge ariko ushobora no gukoresha iyindi nka Chrome ukandikamo amagambo portal.office.com portal.office.com rero ihita kujyana kuri login page imeze nk'uko nguko nk'iyi muri kubona uza kugira ikibazo wenda tudategereje umwanya wo kuza gutanga ibibazo ajya akora bwa buryo yani muting abazi ikibazo ariko wenda kijyanye naho tugeze ibibazo bindi bidafite wenda biri generic baraza turaza kubibaza nyuma twizera ko muri bukurikiza ayo mabwiriza nyine bavuga ko utakeneye guhita abaza ikibazo cyangwa se gutanga igitekerezo abe amutinze microphone ye kugira ngo twirinde wenda background noise ishobora kuza nkuko mubibona rero kuri screen yanjye iyo wanditsemo portal.office.com uhita ugera kuri iyi page ya mbere yo gusayininga in rero ufata konte yawe nkuko wayohererejwe ndaza gufata urugero rw'umwarimu aha ngaho muri college adegi so nyishyiremo muri hangana iriya screen mwaramubonye nari nyizamuye kugira ngo nkuremo uwo muntu utamyutinze so step ikurikiraho ni ugushyiraho password nayo twagiye tuyibohereza mu email then ukaba wakwemeza yes cyangwa no ahangaha iyo ukubajije ngo yes ni ukuvuga ngo iyo password ushyizemo cyangwa se iyo email ushyizemo browser yawe cyangwa navigateur d'internet yawe ijya ikomeza iyibuka cyangwa se itayibuka iyo computer ari yawe cyane cyane ibyiza ni uko washyiramo yes kugira ngo ubutaha nuza ugashyiramo email password izabe yayibutse nta kibazo so ugakora yes buri mwarimu wese ufite account ye aka ngaka uraga closing yari ubwa mbere buri mwarimu ufite account ye wese iyo amaze kuroginga in agomba kubona zino application zose nkuko muzibona iyi ni cyo twita office 365 y'ubwayo ntago ari application imwe nkuko umuntu ashobora kubitekereza ni uruhurirane rw'ama application atandukanye ashobora kugufasha mu burezi birumvikana ariko by'umwihariko ntago turi bujye muri ayo ma application yose gusa wenda nababwira overview mu buryo bwihuse buri imwe ikikora ariko turaza kwibanda kuri Microsoft Teams ni nayo nza guharira iminota myinshi kuko ari nayo igambiriye kudufasha muri kino gihe ariko ni nayo twita cyangwa se twita hub for educators and learners or students uvuga ngo ihuza za application zose ziri kuri Office 365. Now, Office 365 rero nk'uko mubibona ifite application ya email, ifite application ya OneDrive, ifite ama application ya Office asanzwe, za Word, Excel, PowerPoint, ikagira iyo twita OneNote, igendana na Class Notebook, nayo muraza kuyibona kuko turaza kuyirebaho nitugera muri Microsoft Teams. So iyo ukoresheje rero emails ushobora gukominika n'abarimu bagenzi bawe abadirekiteri bagenzi bawe ukoresheje iriya email ya REB iriya twabahaye abatarayibona nyine ubwo nabo iraza kugenda ibageraho ukohereza ama email ukarisivinga ama email unyuze ahangaha muri Outlook kandi ukoresheje iriya email ya REB so ushobora gukoresha iyi OneDrive ubika ama document yawe ama files atandukanye yaba ama lesson plan wateguye yaba ama work yose ajyanye no ku ishuri n'akazi ukayabika hano muri OneDrive. Iyi OneDrive rero ni storage ni cloud storage wayita nka virtual hard disk ushobora kubikaho ibintu ukabyaccessinga aho waba uri hose kuri device yari yose waba ukoresheje yaba telefone yaba computer iyo ukoresheje account yawe ya REB ushobora kuba wabikaho ibintu bitandukanye ahangaha Word, Excel, PowerPoint zifite version rero za online ushobora gukrea document ukayisharinga n'abantu bakagira ibyo buzuzamo tuvuge wenda nimba ari nka
nimba ari nka report runaka uri gukora cyangwa se ari data collection runaka ushobora gukora document ya Excel ukayasharinga n'abantu batandukanye bose bakajya buri wese akajya yuzuzamo ibye iby'umukeneyo bari ahantu batandukanye ariko by'umwihariko izi Word Excel na PowerPoint murabizi ko mwese mukoresha Office application ariko abenshi ubusanga bakoresha izitari genuine cyangwa se versio za kera za 2007 2010 2013 ariko iyo uje ugaklika hano kuri install office buri account ifite iyi feature ugaklika hano office 365 apps ukazi downloadinga ihita izani fenetre ukaba wayi downloadinga ukayisavinga kuri desktop yawe noneho ikaguha ability yo kuinstala office versio za nyuma za office zigezweho ni ukuvuga ngo iyo umaze kuyidawunodinga gutya ushobora gukuramo office usanganywe ugashyiramo office ya office 365 ifite features muzagenda mubona zisumbuye kuzo zira office zisanganywe kandi features zishobora kugufasha n'ubundi no mu burezi cyane cyane nka PowerPoint uzabona ko ifite capabilities zo kurecordinga video ushobora kurecordinga ama video ukaba wagiye sharinga n'abanyeshuri cyangwa se ukaya presenta kuri projecteur niyo iyo video waba wayiteguriye isomo utari ku ishuri so hari rero na OneNote nkuko nabivuze iyo ni nka twavuga ko ari nka nk'igitabo cy'ishuri cyangwa se journal de classe aho ushobora kuorganizinga work yawe yose muri OneNote kimwe na class notebook. Class notebook iba embedded muri OneNote kugira ngo ugufashe kumanaginga abanyeshuri, aho ushobora creating a class, ukongeramo abanyeshuri, ukongeramo na content, ukaba wanazisharinga n'abo banyeshuri ukoresheje OneNote. Teams, Microsoft Teams iyo ni application twita nka hub iyo izana za application zose tumaze kuvuga ikazizana hamwe uburyo ndaza kuyiklikaho kuko ni nayo tugiye kureba cyane no kuvuga ngo ifasha ifite capabilities zo kuba ushobora gutegura isomo ryawe mu buryo bwa video cyangwa se bwa audio ukaza kurisharinga n'abanyeshuri ushobora kurisharinga uri muri class cyangwa utari muri class ifite capabilities zo gukora ama conversation n'abandi barimu cyangwa se n'abanyeshuri ariko by'umwihariko ifite capabilities zo gukrea ishuri ukongeramo abanyeshuri bamara kongeramo abanyeshuri ukongeramo n'umwarimu wenda mufatanye kwigisha iryo somo warangiza ukongeramo content zitandukanye class materials bamara gushyiramo class materials ukaba wa ifite na features zo kuba watanga assignment ukayisharinga n'abanyeshuri bakayikora ukabakosora ukabona ibisubizo ukabakosora nabo bakabona feedback n'amanota ibyo ni nabyo tugiye kureba by'umwihariko ariko ngira ngo nsabe buri muntu wese wabonye account ndetse n'utarayibona ariko uzayibona kuza signinga in muri office 365 akagera agaklika kuri Teams ihita ifunguka nk'uko muyibona ariko ifunguka mu buryo bwa web cyangwa se ifungukira muri browser ariko ntago ari ngombwa buri gihe ko uzajya ukora uhora ukoresha Teams iri muri browser kuko hari limitations iyo uri kuyikoresha muri browser tukaba tubasaba ko mu gihe wafunguye Microsoft Teams yawe of course nsubiye inyuma gato ni ya Teams wakiritseho ikakujyana ahangaha ukirika muraza kubona akantu kameze nk'aga screen ka computer akamenyetso kanditseho ngo download desktop app aka rero turaba recommendinga ko mwaga clickaho noneho mukayinstala ikazaza kuri computer zanyu cyangwa se kuri telefone zanyu nka application buryo mubasha gufollowing tracking activity zose zikoreweho nimba warakreye ifuri nimba hari umwana ubajije ikibazo ugahita ubona notification yako kanya nimba activity yose iyo ari yose ibaye ukayitracking ariko mu buryo bwa web bisaba buri gihe ngo uze kujya kuri computer ujye muri browser wongere ufungure ubone kuyibona ariko mu gihe wayinstaye kuri telefone yawe cyangwa kuri computer yawe ihora ifunguye
ari nayo mpamvu rero tubasaba ko mu gihe winjiyeho ukiri kano kuri kano ka icon kaka downloading a setup uka install. Ni uburyo bworoshye nanatanze step by step twatanze step by step guide. Uzagira ikibazo of course yatubaza ya nta kibazo aha ni ukuinstalla kuri computer ariko kuinstalla kuri telefone winjira muri Play Store nk'uko downloading WhatsApp nk'uko downloading application yari yose ukandikamo Microsoft Teams application tuyibona ukayikrikaho ukayinstalla wamara kuinstalla ugashyiramo account yawe ya Web na password ugahita uyinjiramo. Now, nje rero namaze kuinstalla kuri computer yanjye nkuko muyibona ngaha. Ni nayo ndi gukoresha twiga namaze kuinstalla. Iyo kuinstalla aha ngaha interface yayo application yayo nuko nguko igaragara kuri homepage bigaragaza ama class yose cyangwa se ama group yose ubirongingamo. Uvuga ngo wowe ku nshuro ya mbere nuyifungura ushobora kutazabona screen imeze nk'iyanjye kuko ari ubwa mbere ubu njye bayerekana ama teams yose ndi umumambure wayo cyangwa se ndi owner wayo naba narakuriyetinze aka ka ikona ko hejuru kakwereka ama activity cyangwa se ama notification instant notification activities zagiye zibera mu magroup yawe. Akangaka kamenyetso ka message niho ushobora kugiranira ibiganiro n'abantu batandukanye yuga kritseho ushobora kugirana ibiganiro n'umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa se groupe yabo urugero nk'ubu nanditsemo uwitwa wenda Juste harwe kana andikamo nk'umuntu no kuvuga ngo usacinga izina ryo wumva wifuza kwandikirana nawe ukaba wamwandikira nawe akagusubiza iyo ari online ushobora no kwandikirana n'abantu benshi aha ngaha ukaba wakwadinga undi muntu izina rye nanone ukamwadingamo none mukagirana ikiganiro muri abantu benshi. Aka ka icon ka gatatu niko kama teams cyangwa se ama classes ubirongingamo aka ka kane na assignment ushobora kuba waratanze waragiye utanga zitandukanye you create aha ngaha bazibona ko zihita ziloadinga ni ukuvuga ngo ihita imbaza nimba nshaka gutanga assignment ikambaza class nshaka kuyitangamo ariko iki turakigeraho nacyo noneho hakaza ni icon ya calendar niho ushobora guteguriramo rero meeting cyangwa se ukayitegura ugaspecifya n'igihe iri bubere cyangwa se nimba ari na class uri gutegura ukavuga uti ngiye kuyitegura nyisharinge wenda n'abanyeshuri baraza kuyijoininga izi saha ariko muri aya ma icon menshi hari n'akandi ka files nuvuga ngo ama file yose uba warasharinze muri class nuvuga ngo amadokima yose uba warasharinze muri class ubasha kuyabona hano muri iyi icon ya files ariko by'umwihariko nk'uko mubibona harimo utumenyetso twinshi kandi muri buri kamwe kagiye gafitemo n'ubundi capability byinshi gashobora gukora ariko turibanda kuri iyi ngi ya teams turibanda kuri icon ya teams uyu munsi tugiye gucreating a class icyo tugiye gukora no kuvuga ngo tugiye gucreating a class kongeramo abanyeshuri bitumara kongeramo abanyeshuri tubahereze tubashyiremo content nitumara kubashyiramo content tubahereze assignments tuze no kwerekana uburyo umunyeshuri nawe ashobora kwinjiramo akabona iyo assignment akayikora yamara kuyikora mwarimu akagaruka akamukosora then agatanga feedback umunyeshuri akabona feedback iyo niyo exercise tugiye gukora for now kugira ngo ducunguze buri mwete. So now iyo ukimara rero gufirika kuri ya icon yawe ya teams we are low.
Augustin directeur Aspade yego iyo tugeze kuri ako kayikodi ka Teams yego nshaka kuyitunloading ngo nyishyire kuri desktop y'imashini bifata umwanya munini cyane igahita bigaragara ko bitari gushoboka mbigerageje nk'iminsi ibiri bigutuma ntageramo ariko ubundi gukoresha telefone ubwo urumva nkeneye no gushyira kuri laptop kuri laptop bo wowe wazanye ndikira private kuri ya nimero ya WhatsApp kanyoherereza nka ukanyoherereza nka error message ishobora kubiguha ukareba nimba ari ikibazo cya computer cyangwa se nimba ari ikibazo kindi Yego turakomeje harundi ufite ikibazo cyangwa dukomeze Deka dukomeze Kwa umuntu bitategereza Justin akamyutinga ko ari kwani myutinga kandi arimo background noise Justin padufasha kwamyutinga nimba nta kibazo ufite Mumbabarire reka nari nakurikiye ntago nari narebye ko nta bikoze Hello Wiyo turakumva Pascal mwaramutse uburyo nkanje wateguye meeting nta kuntu nshobora kumumutinga ntiriwe mubaza cyangwa ngo nce kuri buriya uburyo bwa mute all members na mumutinga ariko nyine urumva kubera ko mba ndi gutanga isomo ndi presenta ntago mba nshaka ko abo ndi kwigisha nkomeza kugenda mpindagura screen mva kuri screen nari ndi wongera kumumyutinga kuko urumva nabyo bari gukurikira recording inyuma baba confused mwibuke ko abantu turi kwigisha ni ubwa mbere bino bintu babikoresheje rero biri very key ko tubahereza step by step ku buryo akurikira intambwe ku ntambwe akagera aho twifuza ko agana niyo mpamvu urumva iyo ngiye kumumyutinga mpindura interface nari ndiho wenda kazagira uri kwiga kazagira ngo nayo iri part of what I'm teaching which is not the case right niyo mpamvu twifuza ko buri muntu wese rwose wumvishe instruction yakwimyutinga kugira ngo twavoiding ko ngenda nsubira inyuma njye kubana imyutinga I mean kuba muting sorry reka dukomeze turabaza ibibazo turagira umwanya wo kubaza ibibazo so nuvuga ngo iyo nje kuri ka kamenyetso ka Teams mwese muraza kugasangamo icyo mutari busangemo n'ama group menshi nk'aya ngaya mfite kuko mwebwe ari ubwa mbere noneho uraza kubona ahagana hejuru mu kuboko kw'iburyo mu kuboko kw'iburyo utagasanze mu kuboko kw'iburyo ushobora kugasanga mu kuboko kw'ibumoso ahagana hasi kabuto kanditseho ngo join or create a team iyo ugakritseho akaguhereza nubundi window imeze gutya akagusaba nono hari ubwo urumva abari join or create icyo tujye gukora ni create we are not going to join ntabwo tujye kujoining a team ahubwo cyangwa se class ahubwo tujye kuyicreating ugakirika kuri create so iyo ukoze create rero hari ubwoko bune bwama group ushobora gukoreya muri Microsoft Teams ariko mwebwe cyane cyane mukora mu burezi by'umwihariko tuba recommendinga ko mukoresha ari uburyo bwa class birumvikana ni hagati y'umurezi n'abanyeshuri ari uburyo bwa professional learning community
iyo ni hagati y'abarezi ubwabo tuvuge mu gihe bashaka gukora group izajya ibafasha kungurana ibitekerezo cyangwa se knowledge sharing gusangira ubumenyi n'ibindi nk'uko n'ubundi ku mashuri musanzwe mu bifite akaba na group ya staff administration kuvuga ngo school administration ishobora gushyira hamwe group team imwe ihuza abayobozi n'abakozi n'abarimu bose noneho akaba n'ubundi bwoko bwa kane bwa club cyangwa se study groups cyangwa after school activities urugero nk'ama club atandukanye bari ku ishuri abanyeshuri bashaka creating ama club bakoresheje ubu bwoko bwa team twebwe rero in our case turaza creating a class so ahanga uhitukirika kuri class ukayita izina turaza kuyita wenda senior 6 the PCB kama mazina ya class yawe ukaita senior 6 PCB ukavuga description ni optional si ngombwa kuyishyiramo ariko ushatse wavuga uti wenda ni cyo iryo shuri rigamije muri make aba wenda PCB then you click on next ukongeramo abanyeshuri aha rero tugeze kuri iki cyo kuvuga ngo urumva nta class iba hitagira abanyeshuri iyi step ushobora kuyiskipinga ukaza kubongeramo nyuma cyangwa se ukabongeramo none aha ngaha liste y'abanyeshuri bawe buyifite ariko kubera ko ntabwo murabona account z'abanyeshuri kuko step ya fase ya mbere ariyo kuba izabarimu ariko ku bigo biri model schools ari nabyo twakontaktinze byo gukoreraho pilot yo gutangiriraho account z'abanyeshuri zanyu ziri created ni ukuvuga ngo uwakompletinze wese phase abarimu bamaze kuba familiar account zabo bamaze kuzinjiramo nta kibazo yadukontaktinga anytime ukamuha account z'abanyeshuri be nawe akazongeramo so ndafata urugero rwa account z'abanyeshuri mfite aha ngaha urabona iyo ugiye uyishyiramo ihita ikwereka izina ry'umunyeshuri hafata uwa kabiri uwa gatatu ariko ubu ngubu ngendemo ndagenda nkopinga kubera ko abanyeshuri ntabazi ariko wowe kubera ko abanyeshuri ubazi n'amazina ushobora gukoresha liste tuzaba twakubaye cyangwa se ugakoresha n'amazina yawe kuko abana umwarimu akenshi abazi abana be neza abanyeshuri bawe ukabashyira muri class urabona ko class yanjye nyishyizemo abanyeshuri umwe babiri batatu bane batanu then nkakora add so ni ingenzi ko wibuka gukora add kuko iyo udakoze add ntabwo baba bagezemo ugakora add iyo maze gukora add rero ubwo kuko ari njye uri gukuriyetinga class automatically inkonsidera nk'umwarimu njyewe uri kuyikuriyetinga automatically mba nafashwe nk'umwarimu ariko nshobora no kongeramo umwarimu mugenzi wanjye wenda nifuza ko iri somo tuzatugigishanya cyangwa se amfasha mu gihe ntahari ni urugero nkashyiramo umwarimu witwa gutya Shyaka Emmanuel icyo gihe nawe iyo mwongeyemo gutya ahita aba owner w'iyi class ni ukuvuga ngo nawe ababaye umwarimu ashobora gukora nk'iby'umwarimu n'ubundi yakora mu ishuri nkakora add then nkakora close iyo maze gukora close wahita mubona ko class yanjye ya senior 6 PCB yamaze kuba created ndatekereza mwese muyibona yemwe niyo nasubira hano inyuma kuri all teams ndaza nkayisanga kuri liste y'ama class yanjye iyo nyikritseho insubiza ahangaha ikanyereka ko ndi muri class ya senior 6 PCB
ifite ibyo bita ma channels, ifite ibyo bita ma tabs, hano hejuru ni tabs, ushobora kwadinga tabs nyinshi uko ubyifuza, nko kwadinga tab ya website cyangwa se wifuza ko bazajya basura. Urabona uhita ubonamo message ikubwira ngo welcome to senior 6 PCB, inakubaza niba ushaka ku uploading a class materials. Kuvuga ngo iyo ukiritse kuri class materials, ihita ifungura ahantu ushobora gushyira list y'ama materials wifuza ko abanyeshuri bawe bazajya bifashisha muri iyo class. Hari folder by default ihari yitwa class materials, ushobora gushyiramo ibintu amanote, ushobora gushyiramo materials zitandukanye wifuza ko abana bo mu ishuri bazajya bakoresha. So, ni ukuvuga ngo rero ya class materials automatically urabona ko iri kujyana kuri tab vita files. Nuvuga ngo files zose ushyira aha ngaha, umuntu wese uri muri no class azifiteho access. Ushobora kuzishyiramo wa uploadinga, birumvikana. Urabona utu tumenyetso turi hejuru, ushobora gucreatingamo fichier nshyashya ya Word, ya Excel, ya PowerPoint, cyangwa se ukana uploading iyo wamaze gukreatinga. Alô, Pascal. Oi, alô. Wari ugiye kubaza ikibazo, ni yandi muting yabaza ikibazo, nta kibazo. Alô, Pascal. Ndakumva. Ok, reka nkomeze. Nitwa Musabyimana David. Yego, Musabyimana. Ya from recent Notre Dame store. Nabazaga umaze gucreatinga iyi class, maybe nyuma ugasanga wakoze error, hari uburyo bwo kuyisibuka ivan, mwadufasha mukatwereka. Merci. David, mbere yuko ugenda, era wenda wakoze nka era imeze gute? I suppose wenda wanditsemo iyo senior 6 senior class wa creative, wenda uyita nabo utashaka kuyita, cyangwa se iyo class wageze nyuma usanga udashaka no kuyitunga muri database zawe. Okay, so ni ukuvuga ngo urabona tuno tudomo dutatu turi imbere ya senior 6 PCB, wanditseho ngo more options. Iyo udukritseho igwa ama opsiyo atandukanye: manage team, add channel, add member. Iyo ushaka kwadinga ama membre ukirika hanga kuri add member. Iyo ushaka kweditinga, mu gihe wayanditse nabi ukora hano ngo edit team, urabona ko iyo ihita igwa opsiyo yo kuba wayeditinga ubundi ukaupdatinga. So ni ukuvuga ngo ushobora kuba wayise senior 6 PCB ukayihindura ukayita senior 5 PCB, uko waba ushaka ku nuvuga ngo mu gihe wibeshye ubu tutu pointsiye dutatu tugufasha kuba wa urabona ko na delete the team nayo irahari. Okay, murakoze. So now files zose class materials ushobora kuzaploading amanga uko ubyifuza, class notebook tu muraza kwihangana, ntabwo tugenda tujya deep muri buri kantu. Ni overview, ubundi aho uko tuzatubaza ibibazo no tunabikoresha niho tuzajya tubyumva cyane, kuko turifuza yuko abantu babibonye ubwa mbere nabo nyine bahita bajya ku murongo. Hari abantu hano bagiye bitabira amahugurwa atandukanye, wenda bari bafiteho ubumenyi, wenda turagira ngo twihutishe kugira ngo twese tujye murongo. Ariko abenshi ntago ibi bya class tugiye kubona iyo training igira ngo ntago bari bayibonye. So ni ukuvuga ngo hari indi tab yitwa class notebook, ari nayo
iza igahura na ya one note nigeze kubabwira igihe naberekaga homepage umuntu ahingukira cyinjira muri Office 365. Bavare mu class notebook ni cya gitabo noneho cy'ishuri ubugiye gusettinga app muri class yawe, muri team yawe ya class. Ifite iyo capability zo guhereza abanyeshuri nkuko mubibona handitse ngo give your students a private space for notes and canvas for collaboration. Aho uhereza umwanya abanyeshuri bashobora gukolaboratingiramo, buri munyeshuri ukamuha private space. So nukuvuga ngo iyo if it's for the first time ugomba gusettinga up a one note class notebook. Ushobora David wakuyeho video you create a setup one note class ikubaza nimba ushaka gusettinga new class notebook cyangwa se if you want to set it up from an existing notebook. In this case twebwe turashaka gusettinga new blank notebook ukari class nshyashya, ariko haba yari nk'indi class notebook wenda wari ufite ari ushaka kuzana muri the same class wakora from existing notebook, yitegura option yo browsinga ukajya kureba aho wayisevinze ukayishyiramo. Hano turahitamo blank, itwereka ibice bitatu by'ingenzi class notebook ibifite igice cya collaboration. Igice cya collaboration naho ushobora ku storinga notes z'abanyeshuri muri section. Izo notes rero abanyeshuri baba bazifiteho access n'umwarimu azifiteho access yo kuzeditinga. Hakaba yindi section bita content library aho ushobora gupublishingamo course materials ku banyeshuri nk'ibitabo n'urugero. Ushobora gukora library y'ibitabo bya bitabo byose dusanzwe dufite biri soft ukabishyira muri iyi content library ku buryo umunyeshuri ashobora kujya bisoma yibereye aho ashobora kugira ubushobozi bwo kwaccessinga wenda computer. Si ngombwa ibi bitabo byo hari uburyo ashobora no kubya accessinga adakoresha internet nta kibazo, nabyo twazabireba. Aha ngaha muri iyi section umwarimu niwe ushobora kweditinga ibyo yashyizemo, abanyeshuri bo barabiviewinga gusa. Akazamo n'igice cya gatatu cyitwa private space for each student. Aha ngaha ni ukuvuga ngo buri munyeshuri agira private space ye, aho tuza kubona ashobora kugira espace y'umuheramo amakwiz, umuheramo amahomework, umuheramo byinshi bitandukanye bitewe n'uko wateguye ishuri ryawe. Ugakanda next kugira ngo class notebook yawe irangiye kuba set up. Aha barakwereka none umunyeshuri ya private space y'umunyeshuri ibizaba biyirimo. Hashobora kuba harimo ibyo twita handouts cyangwa se twakwita summary notes. Ni ukuvuga ngo nk'uko mubibona nshobora kuyihindura uko nifuza, nshobora kuyikuraho, izi ni default, nshobora kwadingamo iyindi nkadingamo nka section yitwa explanation. Nkavuga nti buri munyeshuri ndashaka azajya agira section ye yitwa explanations. So narangiza amaze gusettinga private space y'umunyeshuri wanjye akora create. So ubwo class notebook yanjye irimo iri creatinga within ya class yanjye na creatings. Muraza kubibona neza nimara kuba created idaba ya pickings automatically ba banyeshuri twashyize muri class yagiye creatinga private space ya buri munyeshuri. Ego ari ikibazo wabaza nacyo umwarimu kuvuga ikibazo mbere yuko mukomeza mwarimu tubyeye Gahamanyi Viateri. Yego. Alo. Muranyumva neza? Meza neza turakumva Gahamanyi Viateri. Yego, ndimo mbaza nka mwarimu na Claire account. Kare twe kugira ngo tubashe kujoininga cyangwa se tubashe kugera muri iyi team username twagiye tuzihabwa n'abayobozi b'ibigo. Nabo ntekereza ko tugitangira rimwe mwazibahaye. Nibazaga nk'abanyeshuri kugira ngo ukore iyo group username z'abanyeshuri n'ubuyobozi bw'ikigo buzajya buzitanga cyangwa ni mwebwe nk'arebe. Murakoze cyane Gahamanyi.
nigeze kukivugaho ndahari ntago wari wagisobanukiwe ariko navuze nti REB yatangiriye kubarimu cyane ku bigo by'amashuri urumva ntago wari kuvuga ngo ugiye gutanga accounts z'abanyeshuri n'abarimu bwabo babigisha batarazibona ni ukuvuga ngo exercise yatangiriye ku barimu kugira ngo babone account ari nayo purpose ya training nk'izi ngizi kugira ngo mumenye ku playing ni platform mumenye kuyikoresha noneho nigeze kuvuga nti aho abarimu mu director abona cyangwa se abarimu babona nawe bari conversant ni platform bari bashobora gukora ibi byose nta kibazo abanyeshuri bamaze kuba created bwo kubigo ngira ngo bi bya twita model schools bose abanyeshuri barahari dukontaktinga n'ubundi usibye ko n'ubundi faze yo kubahera yo guhereza abarimu nirangira automatically ahita hagiraho iy'abanyeshuri noneho ku buryo ubona akawunti z'abanyeshuri bawe ukaba wabasha kubadingamo birumvikanye gamanyi yego murakoze murakoze nabyumvise gusa n'abanyeshuri nyine bazishaka hari platform ihari iri kuri e-learning aho umuntu ashobora gukurika kuri iyo link akajyaho akandikamo ikigo cye akandikaho amazina ye nimuza kujya kuri poto ya e-learning munaza kubona kuri homepage hari itangazo ribivuga e-learning ya REB noneho umuntu akareba akawunti ye umunyeshuri akiyasacingamo izina rye akabona akawunti ye ubundi akaba agakurikira za step nyine zo gusayininga in ariko n'amaliste rwose twayabaha nta kibazo okay so nk'uko mubibona ya class notebook nari ndimo setting up yamaze kuba created igizwe na bya bice by'ingenzi collaboration content library noneho hakazamo n'abanyeshuri bacu twagiye dushyiramo buri wese afite private space murabibona ko dufitemo abanyeshuri hari uwitwa Batwaza Kubwimana Keza Sangano Brice Igihozo Sandrine Niyongira James na Uwase Ntambineza Esterine so buri munyeshuri ya section twa customizingaga murabona ko buri munyeshuri afitemo udu subsection yitwa explanations quizzes summary notes homework class notes ibi byose buri munyeshuri arabifite ariko afite ibye nuba ngo nta munyeshuri y'umunyeshuri we assigninze nk'umunyeshuri ntago abona ibi byose nk'uko ubasha kubibona nk'umwarimu abona izi section ebyiri imwe ebyiri akabona na section ye gusa turaza kubibereka turaza gusayininga noneho dukoresha akawunti y'umunyeshuri nabyo mubirebe so now aha ngaha rero aha ngaha rero twari turi niho ushobora muri collaboration space yawe niho ushobora ni section yuyikritseho section ya collaboration ni hano hasi hagana hasi muraza kubona ahantu handitse ngo page akamenyetso ko kongeraho ko guteranya gakurikiwe n'ijambo page aha ngaha rero ushobora kongeraho amapaje atandukanye iyo ukiritse kuri page wamaze guhitamo section ugiye gukuretingamo page ushobora guhitamo page yawe ukayita izina wifuza tuvuge nimba ari note ushobora kuyita note cyangwa se naza muri hano muri content library nkadingamo page ushobora kwadinga page ushobora kwadinga section bitewe n'uburyo uba ushaka gutegura
igitabo cyawe. Alo, witwa kumva? Yego, nitwa Valence Nkurunziza. Yego, Vale. Nigisha computer muri college du Gisenyi Nyamiramihigo. Yego. Ikibazo mfite nuko nibaza ko iyi training iri kuba nonaha abarimu bose batariho kwa. So kuba ari buze kuba bacikanwe ubwo muri kubateganiriza iki kugira ngo bose bazagendere hamwe. Bo, icyo tubateganyiriza nta kindi ni ukuvuga ngo icya mbere dufite amahirwe yuko nibura tuvuga abana nk'abo kuri college do Gisenyi. Nawe nka Valence urahari urimo urayikurikira ni ukuvuga ngo ibyo ni amahirwe ya mbere kuko urumva ntabwo twategereza ko abarimu bose bazabasha kwitabira kugira ngo dutangire dukangurira abantu gukoresha ikoranabuhanga birumvikana ko bose batazarikoreshereza icyarimwe ariko naha abadirekiteri naha abantu nk'amwe mwabashije kubona ku nshuro ya mbere icyambere ni ukubanza mukabona nimba ibi bintu ari byiza kuko byabafasha noneho ubundi namwe mukadrivinga zino initiative ku bigo byanyu. So gusa tuzakomeza dukora training nk'izi ngizi ariko mu buryo bwa online cyane cyane ko muri iyi minsi nyine bitemerewe kugenda kubera ingamba za COVID. Dukomeze kugenda dutegura nk'izi online ariko biba byiza nk'iyo tuziteguye gutya kugira ngo ubutaha tutazasubira inyuma. Nibura nk'iyi training recording turayirecordinga mwese muraza kuyibona mukayisharinga nabo barimo bakaba bayireba cyangwa se namwe mukabanyuriramo kugira ngo ubutani dukomeza tuzakumeneza aho twari tugeze twese turi ku murongo. Yego, ikindi kibazo ndagisa nicyo nari mfite. Abarimu bose ntabwo bafite smartphone, nta nubwo bafite access kuri internet. Aba nibaza ko ari challenge no ku banyeshuri. Aba nibaza zahindaringa feasibility yo kwachivinga iyi platform na objectives zayo. Mu by'ukuri urabona ko leta yagerageje gutanga amakompyuta mu mashuri nubwo wenda tutavuga ko amashuri yose yagezweho ariko hari ibigo bigeze ku mubare utari muto yabyo byagezweho amakompyuta. Amakompyuta yari ari ku ishuri aho nibura usanga abarimu bagera muri hahabwa kompyuta zigera nko muri 5 zigenewe abarimu kuzisharinga. Ariko noneho akaba na rabe zirimo amakompyuta y'abanyeshuri. Ibyo ni uburyo bwari bumwe bwo kuba abantu bagira access kuri devices z'ikoranabuhanga. Ibi rero bije noneho nka solution. Bivuga ngo device, kugira device computer ni kimwe, ariko noneho kugira n'ibintu ukoresha kuri iyo computer nabyo ni ikindi. Ibi bije nka solution noneho ninga kuri ayo makompyuter. Ariko kubera yuko iyi minsi nyine haje ikibazo cy'icyorezo, ntabwo hari haratekerezwa kuvuga ngo buri wese abone computer azajya ajyana mu rugo. Iyo ni challenge. Ariko nibura no mu gihe abantu baba bari no ku mashuri babasha kugera ku mashuri, hari computer zishobora gukoreshwa. Of course nyine n'ubundi leta ikomeza gukora improving kugira ngo ikomeze kunoza nk'uko n'ubundi tunoza no mu ma areas yandi atandukanye, kugira ngo turebe ko ibintu bishobora kunoga bikagera no kuri benshi barushijeho. Sawa, murakoze. Nabaza ikibazo Pastor. Wabaza ariko nifuzaga ko nza gutanga umwanya w'ibibazo nyuma kugira ngo kuko urumva turi in the middle of the reason. Nta kibazo, baza wowe tube tuhagaritse ibibazo ubundi ndaza gutanga umwanya rwose utari mutoya wo kubaza ibibazo kugira ngo iri somo naryo rigende neza. Murakoze. Impamvu nena nakizega mu kibazo nzego nakibaza nyuma ariko mu nyingi ifitanye isano n'icyo mugenzi wanjye yaramaze kubaza. Bo nge ni twa Teogene nyuma yitu kuri secondaire Maria Adelaide Kamonyi hari kuri Yenzi. Yego. Ikibazo gifitanye isano nakomeje kibaza kuva kare. Urabona nyamire ko dutangira hari abari mu bagenzi banjye hari ibibazo bamazaga cyangwa kuza kubaza kuko nababwiye ko ndaba ndi gukurikira izi training.
ariko ikibazo twakomeje kwibaza ni kingi iyi platform iyi system ikoresha ni nziza pe cyane hari icyo yanafashe ariko hari ikibazo kimwe twakomeje kwibaza uko urabona n'abarimo bagenze banje bushize twabaga ama training ariko ukabona rimwe rimwe batabyumva igihazaga ibya CBC babikoze cyane barabikunda kubera ko yari gahunda ya leta kandi igiye guhita implemented bakavuga bati kwesha projecteur machine zose kandi bakaza kumushura akabyihambaho cyangwa se akabyiga cyane kuko azi neza ko ari byo cyo gukoresha none abari mu kibazo bamazaga bakambwira ati ibi nshobora ko ari byiza ariko se ni ukubimenya byo kubimenya gusa cyangwa bifite implementation yabyo kuko impamvu hari gahunda bamwe barimo bambwiye ati se turimo turategura ibyo tuzigisha ese ibi byo hari icyo biri gusimbura ikibazo nshaka kuvuga hari gahunda ya leta hari bakavuga ati tuvuge ko abanyeshuri abarimu n'abanyeshuri bose babimenya ibi bintu tukavuga ati wenda ku kigo cyanjye urakoze cyane nakumvisha ikibazo rwose numva nacyumvishe reka nkisubize sinzi nimba directrice wanyu ari ku rubuga rwa creatinzwe ruriho ruhuza abadirekiteri abayobozi b'ibigo ni ukuvuga ngo hari communique iherutse gutangwa na Rwanda Education Board diretre yatanzwe abari kuri urwo rubuga rwose bose barayibonye ahubwo wenda nyuma waza twaza gukurikirana tukareba nimba directrice wanyu ariho ni ukuvuga ngo ni gahunda ya leta ni gahunda ya leta gahunda ya ministeri y'uburezi ariko implementation body murabizi ko ari Rwanda Education Board aha hariho na n'umukozi ubishinzwe by'umwihariko muri REB ngo nawe nimba twumva ndaza kumusaba kugira ngo icyo kibazo akivugeho iyi letter yarasinywe iratangwa communique iratangwa ni very clear ni ukuvuga ngo ni ngombwa yuko izi account buri murezi wese ayibona ni ibintu leta yinvestinzemo nka ministeri y'uburezi ndetse agatangira no kuyikoresha leta irabizi ko hari challenges ariko ni ukuvuga ngo aho bishoboka n'ubundi inspection zizakorwa baze bahibe ko n'ubundi ayo ma account akorera wenda ubaye utarabonye letre Hello. Narindi mvuga ndacyasubiza wo kuri Maria Adelaide ubaye utarabonye iyo letre cyangwa wenda directrice wawe atari kuri urwo rubuga twamusangiza nawe ayo makuru tukamwongeraho kugira ngo akomeze nawe akurikirane ariko gahunda yo ni gahunda ya leta ntago none se urabona ama account already yanditseho REB akadomo ase akadomo rwa letre yaratanzwe barimo bahereye ku badirekiteri b'ibigo cyane cyane model schools nka Adelaide urabizi ko ari ikigo cy'icyitegererezo muri Kamonyi ubwo rero ahubwo rwose ubwo meze numva ko kibazo nabazaga niba ukora gahunda ya leta abarimo babishyiramo imbaraga mu mwaka utaha igihe amashuri azaba yafunguye bashobora kuba bakoresha ubu buryo doke akaba zaba ari time table gahunda urabona hari ukuntu abarimo basanzwe bigisha wenda muri class muri periode tukibaza ese hari uburyo mwateganyije nabwo buzakoreshwa ku buryo ikigo cyabashije kuba cyabikora kibishoboye abarimo bari tayari n'abanyeshuri bose ku buryo mu buryo bwari busanzwe bakaba bakoresha ubu buryo ku buryo umwarimu ashobora kuba nabona nkurikije ko mbibona ashobora kwigisha no mu rugo bibaye ngombwa cyangwa amawake bakoreshwa no mu rugo cyangwa n'abanyeshuri barimo bafite amashini ndetse ubu buryo bukuntu bwateganyijwe ku butumwa bwo buzinjizwa mu buryo busanzwe dukoresha nicyo kibazo nabazaga bo ubu buryo bwarateganyijwe kandi n'ubundi burimo muri ari ngira ngo hari ibyo twita 21st century skills ubu skills zo zijyanye n'ikinyejana cya 2021 zirimo ibyo bita forces critical thinking communication Hello? Yego turakumva Maramutse cyangwa kure Android eh kandi hawe
kwagira ngo dusabe umuntu bita Murindwa Musa utinze rwose mu gihe turarangiza gusubiza ikibazo cye uko aska yego Rogers urakoze ngira ngo nanjye nagufasha kunganira kuri uwo muntu wa Adelaide yego akaba navuze kare ariko ndabona nanjye kwa muting biratwarigiye sinzi ikibazo cya mashini yanjye so ndamushimira ku bw'ibyo yabajije ariko nanone mumara impungenge mumbwira ko ari ibintu bizwi na nagiye ngo ni ibintu yenda byateguwe n'abantu pembeni ariko ni ibintu bizwi ni gahunda ya leta hari iretire ndumva neje ubundi yangu twaravuganye uwo muntu w'umwayitwa Adelaide yaramvugishije ariko ni gahunda ya leta yo kwigisha dukoresheje buno buryo bwa Teams ariko twe kubireba cyane cyane muri ibyo ni ibintu mu buzima byadufasha mu buzima bwa buri munsi bisanzwe nko kubona tuvuye ku masomo by'umwihariko hari nko kubona dukoramo nama gutya nko kubona twategura ibintu muri OneDrive tukabibikaho hari ukuntu bazo umuntu ati ntabwo bifite na rezo ni mu weekend reka yego ndatekereza hari wenda yabyo byasobanutse aho ndabona abantu bari gusaba ko twakomeza noneho ibibazo bikabazwa nyuma kandi nanjye numva ari byo niba byaba byiza ubanje ugasobanura cyane cyane iby'ingenzi ku nikora then ubwo ibibazo bikaza kuza nyuma bijyanye n'ubundi buzima n'ibindi challenges n'ibiki bakaza twamaze gusoza session yo kugira kuko amasaha amaze kubona menshi yego so okay urakoze cyane ku muting hari umuntu rwose wari watubujije amahoro ariko umuntu bita Ben nadufasha muting buri muntu wese arebe ku microphone y'imyutinze kugira ngo twavance vavo okay so twakomeje rero kuri class notebook ibibazo ni nyuma nkuko muyibona iziteye gutya ifite igice cyahariwe buri munyeshuri ifite igice cy'umwarimu ashobora gushyiramo ibitabo bye content library ashobora gushyiramo amasomo ye atandukanye nk'ubu nko muri content library n'urugero ushobora creating a page yawe ukayita izina wifuza let's say biology senior one then kuriya page yawe ukaba wakwadingaho ibitabo mamuse biboneka n'ubundi kuri website ya REB yo mugiye kuri resources so uza hano kuri insert ukakora insert printout then you choose a file ukajya aho igitabo cyawe kiri kuri computer then ukagihitamo ukacyadinga muri content files kiriya gitabo ntabwo kiri valide nashaka gushyiraho ariko ni ubu buryo ukora insert file printout then ugacuzinga igitabo cyawe ukakishyiraho ukagidisplayinga mo hano just trying to see if I have a book here okay so ushobora no gutanga assignment yawe uwe nk'umwarimu ukaza ugacreating a page ukahita let's say assignment number one ufite ibibazo byawe wateguye nta mfite ibibazo byanjye nateguye
ushobora kubikopingamo muri OneNote ukabyongerera size uko wifuza ko abanyeshuri bawe bazajya babibona. Kimwe nuko ushobora kuinsatingamo assignment n'umundi isanzwe waba warateguye mu buryo busanzwe. Nuvuga ngo iyi assignment rero mba nayiteguye nayiteguriye muri class notebook, ariko mfite uburyo bwinshi bwo kuyitanga. Nshobora kuyitangira hano muri class notebook nciye kuri ino feature yitwa class notebook, nkakora distribute page, nka distribua urwo rupapuro rw'ibibazo ku banyeshuri nk'uko n'ubundi tubikora mu buryo bw'ibibazo, cyangwa se nkanyura hano kuri buto yitwa assignments. Iyo nyuze kuri buto ya assignments yo muri Teams, ari naho ngiye kunyura ubu ngubu, nkakora get started kuko ari ubwa mbere nta assignment nimwe ndatanga. Then I create an assignment cyangwa a quiz, nkuko mubibonye nshobora guhitamo assignment cyangwa quiz. Nkayita assignment one, let's say physics, ya physique. Nkatanga instruction, nkababwira nti attempt or questions, then nka touchingaho assignment yanjye. Hano handitse ngo add resources, ni ingenzi kuko niho duhera twatachinga assignment yacu. Nkakora attach, add resource. Mwibuke ko ya assignment yanjye nayiteguye inyuze muri class notebook. Hari uburyo bwinshi ushobora kuba wayiteguye iri kuri computer yawe ariho ibitse, ari nk'ibibazo wateguye muri Word cyangwa se muri PowerPoint, ushobora kuba cyangwa muri PDF, ushobora kuba ari file nshyashya ugiye guhita uteguriraho ngaho, cyangwa se ari link ibajyana ku rubuga runaka ruriho ibyo bibazo. Ariko mwibuke ko iri assignment yacu twayiteguye muri class notebook. So duhitamo class notebook, rero ni nko gusacinga cyangwa se gushakisha iyo assignment iri kugira ngo tubone kuyitanga. So twayishyize muri collaboration space ya then ya assignment one yacu irimo, then tukayikirikaho, twarangiza tukavuga ngo tugiye kuyidistributinga muri section y'umunyeshuri yitwa homework. Mu gihe ari quiz wayishyira muri quizzes, mu gihe ari note ushaka kudistribute wazishyira muri mu note, ariko in this case ya in assignment tugiye kuyishyira muri homework section of the student. Yeah, so yamaze kuba uploaded, navuga nti assignment iri ku manota 10. Hano rubric ni model do uri butangireho amanota, wenda uvuga uti nimba inzira yayikoze ariko igisubizo akacyica. Ushobora rero no kudefinisa marking scheme, if I can say, niyo bita rubric. Hano ushobora guhitamo ukavuga iyi assignment ngiye kuyihereza abanyeshuri bose bari muri class yanjye nkuko nabashyizemo, cyangwa se specifying amwe mu mazina yabo nshaka kuyiha, ari nkuko akunda ushaka guha ibibazo abanyeshuri wenda bakeneye ubufasha mu isomo runaka, ushobora kuba specify bonyine. Uyu munsi turi kuwa ureba umunsi date due, uravuga ngo assignment iri due ryari, iri due ejo ku itariki 16 17:59 deadline yayo. Wamara gukora specification zose za assignment yawe, wamaze kuyishyiramo, ubundi ugakora assign. Iyo umaze gukora assign, uhita ubona ko wasayininze assignment imwe, nta n'imwe uragrading. So iyo umunyeshuri agiye akinjira nk'umunyeshuri, tugiye kugenda twinjire nk'umunyeshuri, wenda tuvuge uyu munyeshuri witwa Uwase Ntambineza, ndinjira mu yindi browser itandukanye.
ndafungura kugira ngo ninjire nk'undi munyeshuri nawe araza. Of course abaye yarainstalled Teams muri telefone ye cyangwa iki aba yamaze kubona notification yuko yahawe assignment cyangwa muri computer mu gihe assigninga nk'umunyeshuri. Password ye reka ndebe undi pass dushyiramo. Hello Pascal. Hello? Ibibazo ni inyuma Mr. Shaka. Najya kugufasha rero imbonye bari abanyeshuri mu biro wari gushyira mu code ngeta yihuta. Okay na kibazo. Uriya twe tuvuyeho password urayizi? Wajya kuri ya wanyuma utangirwa na 11 11. Okay. No ku kigo cyanyu? Yego. Okay. So na kibazo reka bari we dukoresha. Uyungu yu 11 11 ura wanyuma wase istambi neza gutyo. Yego. Password ye? Password ye ni byimana ariko b capital letter. Imana arubaze 1 2 3 1. Rimwe? Rimwe kabiri gatatu rimwe. Okay. Urakoze cyane. Nuvuga ngo nimba yinjiye nk'umunyeshuri rero urabona umunyeshuri wiyo yinjiye nk'umunyeshuri hari ibyo abona byinshi bingana n'ibyawe ariko ntago abona ka application bita class notebook. Nuvuga ngo buri umunyeshuri we nta capability abafite zo creating a class kuko nyine si umunyeshuri kuko si umwarimu. Arajya kuri Teams ye. Okay. So umunyeshuri murabona ko abakibasha kubona screen yanjye murabona ko umunyeshuri yagifungura ahita yisanga mu maklase umwarimu we yamwongeyemo. Ari muri senior 6 PCB ari na yayindi twamushyizemo ari no muri senior 6 MPC by'Imana. Buriya ni n'uriya ni Shaka wayimushyizemo nyine n'urugero nafataga. Nuvuga ngo iyo aje agaklika kuri klase ye urabona ko yari ifite notification imwereka ko hari activity nshyashya agomba gufollowing up. Iyo akiritse hano preview assignment nimwitegereza neza muraza gusanga twinjiyemo nk'umunyeshuri uwase ntambi neza naho njyewe namuhaye assignment nk'umwarimu ahangaha ni amazina yanjye nyine. These are two different accounts. So ndimo ndabereka uburyo view y'umunyeshuri. Umunyeshuri rero ahita abona assignment 1 physics iri due ku itariki 16 tomorrow isaha nyine ku deadline yayo fraction none akabona na assignment
work yahawe n'amanota iriho yayikritseho ifungukira muri application nyine umwarimu yayitanzemo muri koko twayitanze iri muri class note cyangwa se one note murabona ibibazo umunyeshuri rwose arahita bibona umunyeshuri ashobora gushyira abona ikibazo cya mbere which instrument is used to measure accuracy and diameter of a thin metal akashobora guhitamo gusubiriza kuri urupapuro cyangwa se agakuriyetinga n'urundi rupapuro wenda asubirizaho mu gihe ahisemo gusubiza kuri urupapuro bakuvuga ati reka ibi ni ibibazo bya shuwa multiple akanserekera agatanga ibisubizo bye n'urugero ariko ashobora no kwandika afite na capability yo kwandika yewe nimba ari n'ikibazo cy'imibare n'urugero ashobora kugira uyo option yo kwandika n'imibare n'iki byose ubunda kana ikonvertinga utu tools twose mushaka kugenda mutwe exploringa mukareba ariko in this case yakoze ikibazo nyine kijyanye na bamuhaye kimibare cya physique cya shuwa multiple ubona ko hari n'akagome ashobora gusiba n'iki nuko uvuga ngo yamaze gusubiza murabona akantu kari hano bizunguza kerekana status buriya gahita kasavinga ibisubizo bye automatically iyo kamaze kubisavinga we akora close yamara gukora close akibuka gukora turning ni nko gusubmiting assignment ni nko kurometa kwa agakora turning assignment ye yarangije akoze turning then umwarimu aragarutse muri account ye arebye muri activity yo agiye muri assignments ze abonamo ya assignment number 1 akayikirikaho none ibasha kumwereka abanyeshuri basubije n'abatasubije nk'ubu urabona ko abatwaza kubw'Imana not standing narasubiza ntararometa cyeza ntararometa ariko witwa Uwase Nambineza urabona ko ya Lomes ahitamo kirikaho kugira ngo agire gute amukosore wenda y'ibara runaka arangiza akamuha amanota ye iyi assignment yari iri ku icumi yarangiza akandika feedback ahangaha akanandukura amanota yandukura none ni nko kuyandika mu gitabo kuko ndi mu grading abana ariko nyuma mukaza no kuyandukura mu kugira ngo for record purpose kuya recording agahita muhereza ko ari 10 ku 10 then agakora agakora return naza kujya muri assignment ze urabona ko aza kubona ya assignment ye Uwase Nambineza Esterine akabona amanota yagize gute yabonye kuri assignment ariko assignment number 1 so muri make nuko nguko cya assignment ari nayo twari
twateguye kubereka uyu munsi ikora gusa muri iyi platform nyine ya Teams nkuko mwabibonye hari byinshi ushobora kuyikoreramo ushobora gutegura assignment mu bundi buryo ushobora gufata bya bitabo byawe ya class notes yawe ahangaha ugashyiramo content zose uko umunyeshuri wawe azajya gukurikira ama lesson plan ushobora kuyategurira amahangaha uburyo within the team haba harimo cyangwa se within the class haba harimo ibintu byose uzitegure nko muri content library cyangwa se ugacreatinga na private class notebook bitewe n'uko ukoza ku organizinga content so wenda tudatinze kuri umunsi nifuza yuko amasaha tutaza kuyarenza buri ya online abari online abari ngombwa ko abantu batarambirwa ndaza guhagarikira anga ubwo icyo tubonye iyo umuntu ashobora kwinjira muri konti buryo umuntu ashobora kujya kuri Microsoft Teams Bo, yinjira muri konti yamara kugera ahangaha akinjira muri Teams yamara kugera muri Teams akadownloading application mu gihe ari kuri computer igihe atari kuri computer ashobora kujya muri Play Store Teams akayi downloading akana signing inakoresha account twamuhaye noneho ubundi aga creating a class akadingamo abanyeshuri agashyiramo umu teacher akanakora ibyo nibyo tubonye uyu munsi noneho numva natanga umwanya abafite ibibazo bakabibaza ariko ako nyine ni iyo nyine ni overview uyu munsi umwe murumva ituru iyingi ifite byinshi yakora mwabonye uburyo ntanga presentation undi hano namwe muri aho ngaho ni nko kwigisha nyine n'ubundi na mu buryo bwa video na audio nabwo burashoboka ariko by'umwihariko uyu munsi nashaka kubereka ako ga feature mushobora kwifashisha mu gihe abana mutari kumwe murakoze reka dutange umwanya w'ibibazo alo alo